Ndabashimiye cyane kuba mwakomeje gukurikira gahunda zose TV10 yabateguriye. Tugeze mu mwanya w'umukuru mu Kinyarwanda n'amakuru mugiye kugezwaho nanjye Shemsa Uwimana mfatanyije na Eva Emile udufasha mu gusemura ururimi rw'amarenga. Tucyakomeje n'amakuru ya TV10. Twerekeze mu karere ka Rubavu mu murenge wa Busasamana akagari k'Amakoro mu mudugudu wa Ruhanika. Bamwe mu baturage ntibavuga rumwe ku rupfu rw'inka y'uwitwa Ntibarikurete Eugene, bivugwa ko yishwe n'umwana w'imyaka 14 ayitaye ibuye. Umubyeyi w'uyu mwana bivugwa ko yishe iyi nka, akaba atumva neza impamvu umwana we yafunzwe kandi bitaramenyekana neza koko niba ariwe wayishe. Ubuyobozi bw'akarere ka Rubavu bwo buvuga ko iki kibazo kiri mu maboko y'inzego zishinzwe iperereza, ariko nabwo buzakomeza kugenda buyikurikirana. Byinshi kuri iyi nkuru turabyizwaho na Danton Gasigwa. Ntabwo ari ukuvuga ati barayishe, ahubwo bayihandiriye uwo mwana bitewe n'ibintu byo mu kiryango, ugasanga bari guhandirira umuntu. Ni inka bivugwa ko yishwe ku wa gatandatu w'icyumweru gishize. Umwana witwa Niyonsaba Saveri w'imyaka 14 bivugwa ko yayiteye ibuye mu mutwe igahita ipfa, nk'uko Ntibarikurete Honest nyiri iyi nka abisobanura muri aya magambo. Yanjye umwana wanjye yagiye kuyiragira bamusanga mu kibara muhungu wa Muhammed aho yari aragiye. Bigeze saa tanu hari ku sabato umwana yicuye, umuhungu wa Muhammed ayica avuga ko irutwa n'intama ye. Yari ifite agaciro k'ibihumbi 300. Nabashije kwitabaza abayobozi mu mudugudu n'abaturage bayigezeho barayireba. Ndavuga ndi rero intumbi ni iyanjye, ntabwo nayireka mu kibande nyiri kuyica hari, ahubwo narayitereje nyizana kwa nyiri kunyicira inka. Ni inka Bwana Ntibarikurete Honest avuga ko ifite agaciro k'ibihumbi 300 by'u Rwanda. Nubwo Muhammed abihakana avuga ko iyi nka bayizanye ku igare, bityo ko itageza muri aka gaciro bayiha. Icyakora umuryango wa Ntawumva Yino Muhammad ari nabo babyaye umwana bivuga ko yishe iyi nka, ntibemera ko uyu mwana ari we wayishe, kuko bo bivugira ko bituruka ku makimbirane basanzwe bafitanye hagati y'imiryango yombi. Ahubwo uyu muryango ukifuza ko umwana wabo yafungurwa, cyane ko ari umwana muto ufite imyaka 14. Inka bayizanye bashyize ku muryango, ubwo rero bambwiye ati njyewe ndatangiye ibihumbi 350, nanjye ubwanjye mvuye mu musara wa 800, mbona rwose ari ibintu bindenze mu buzima. Njyewe narazamutse mu kuzamuka mu kugera hano mu rugo nsanga inka bayikoreye bayikuye aho yapfiriye, bayikoreye bayituye mu rugo. Nahamagaye mudugudu ndamubwiye ati mudugudu bino bintu mu by'ukuri ni nk'aho w'umudugudu wari ugiye gufata ibintu ufata inka yapfiriye mu kibara, ati noneho umwana yateye ibuye, ibi bintu byari bikunaniye kuvuga ati ukemure ikibazo. Mudugudu yarambwiye ati ninjye muri biro, ati njye gusinyira ibihumbi 350. Ndamubwiye ati rero njyewe gusinyira ibihumbi 350 ntabwo nabisinyira, ahubwo njyewe nditabaza ubundi buyobozi bwo hejuru. Ntabwo ari ukuvuga ati barayishe, ahubwo bayihandiriye uwo mwana bitewe n'ibintu byo mu kiryango, ugasanga bari guhandirira umuntu. Baravuga ati iyo nka kugira bayikorere, baravuze ati bano bantu bafitiye imitungo myinshi, ati yino nka reka tuyimusireho azabone kuyiriha atazakugurira inka. Ubuyobozi bw'akarere ka Rubavu buvuga ko uyu mwana kuba afunze nta gikuba cyacitse, kuko ari umwe mu buryo bwo gufasha inzego zishinzwe iperereza gushaka ibimenyetso ku rupfu rw'iyi nka. Bwana Kambo Gwari Denfosi ni umuyobozi w'akarere ka Rubavu. Icya mbere cyo ni uko twizera inzego zacu, cyane cyane nka RIB barashishoza cyane, ariko icyangombwa ni uko bamanza bakabona amakuru. Bagomba kwegeranya amakuru n'iyo cyakemuka, n'iyo umwana yanafungurwa, ariko niba n'amakuru agatangwa agahabwa abaturage kugira ngo n'abandi bagwa muri ayo makosa bamenye uburyo banayirinda. Niki RIB nicyo ishinzwe, numva twayihare umwanya hanyuma, ariko birumvikana nk'ubuyobozi tukanakurikirana. Gusa RIB izi gushishoza, izatanga amakuru niba harabaye n'ikosa rikosoke, ariko ikihutirwa no kugira ngo ayo makuru amanze amenyekane, ikosa ryabaye rimanze rimenyekane. Uyu muryango wa Ntawumva Yino Muhammed uvuga ko abapimye inka babwiye ko yishwe n'izindi ndwara. Amakuru umunyamakuru wa Radio na TV10 yahawe n'umwe mu bavuzi b'amatungo bapimye inka ngo inka yari yakomeretse ku mutwe, bityo ko nabyo byaba intandaro y'urupfu rwayo. Gusa icyayishe ngo kizemezwa hamaze kugaragazwa ibimenyetso by'abahanga. Dantoni Gasigwa, TV10 mu karere ka Rubavu.
Tuve mu karere ka Rubavu twerekeze mu karere ka Huye aho bamwe mu batuye mu mirenge ya Kinazi na Rusatira bataka ubujura bwibasira amatungo y'abaturage mu masaha y'ijoro imwe na rimwe ngo ayibwe bagasanga yabagiwe hafi ingo zabo. Ibi ni nabyo baheraho basaba inzego z'umutekano kubafasha gukurikirana aho aba bajura baturuka. Pacific Ntacyurutimana aratubwira byinshi kuri iyi nkuru. Imirenge ya Kinazi na Rusatira yo mu karere ka Huye nimwe mu yifite abaturage bahagurukiye korora. Icyakora bamwe muri bo batangarije Radio TVT niko bahangayikishijwe n'ubujura bwibasira amatungo yabo muri iki gihe cyane ngo mu masaha y'ijoro aba bakavuga ko hari ubwo babyuka bagasanga itungo ryibwe ryanabagiwe hafi y'aho batuye ari nabyo basaba ko inzego z'umutekano zibihagurukira kuko ngo ababiba bigaragara ko atari abaturuka kure. Ibyo bintu si ukubyumva gusa cyane kuko biri kutubaho tukanabibona cyane kandi igihugu cyacu ari igihugu tugomba kumenya tukarinda tukirindira umutekano. Ariko ntawe hirya ugomba kuwuturindira. Amatungo rwose bayatumazeho kandi n'ubujura bukabije bumaze gukaza umurego kuko banari bagira bugufi ntibanarijyane na kure cyane. Kubera iki hari igihe duhamagara nk'inzego z'umutekano ugasanga ntizibashije kudutabarira mu gihe kubera ko abanyerondo kenshi ni bakeya. Icyifuzo ni uko twifuza ko mu nzego z'umutekano bakongera nk'abanyerondo bakongera umutekano ku buryo bazaza aho umuntu atabarije bamutabarira mu gihe n'amazu barayatobora kandi ku buryo umuturage ashobora kuba yararana n'itungo mu gihe kidakwiriye. Umuyobozi w'akarere ka Huye wungirije ushinzwe iterambere ry'ubukungu Kamana Andre ku murongo wa telefone yasabye aba baturage gukorana n'inzego z'umutekano bagatangira amakuru ku gihe ndetse n'abasaba gukaza amarondo aho batuye mu rwego rwo kwicungira umutekano. Cy'umuturage asabwa mbere na mbere no kugerageza kwicungira umutekano. Murabizi buri mudugudu urarirondo bagakaza amarondo uko bikwiye abantu bakayarara aho kugira ngo umuntu agaragare ngo yarayirondo nyuma y'igihe runaka usanga yagiye kuryama mu ya masaha y'irondo bwayatararangira. Ikindi cya kabiri ni uko uwo ari we wese yakagombye kuba ijisho rya mugenzi we agatangira amakuru ku gihe ahari ikibazo runaka akaba yatanga ayo makuru noneho ubuyobozi n'inzego z'umutekano tugafatanya kugira ngo dushobore kuba twarwanya ubujura n'abagizi ba nabi bose bashobora kuba babangamira umudendezo w'abaturage. Ubujura bw'amatungo ni kimwe mu bibazo bikunze kugaragazwa n'abaturage mu ntara y'Amajyepfo. Bamwe bakanavuga ko ariyo mpamvu bahitamo kurarana nayo mu rwego rwo kwirinda abaza kuyiba. Ahandi ubuyobozi bukabagira inama yo kwihuza bakubaka ibiraro rusange kugira ngo abaturage bajye basimburanwa kuyacungira umutekano. Pacific Ntacyurutimana, TV10, mu karere ka Huye. Baye ikaze na none dukomeje n'amakuru yacu. Reka tubabwire ko hari umuturage wo mu murenge wa Rugarama mu karere ka Burera uvuga ko amaze imyaka ibiri asiragira mu nzego z'ubuyobozi kugira ngo ahabwe ingurane y'ubutaka bwe bwatwawe ubwo bubakaga icyobo gifata amazi ava muri parike y'Ibirunga, none ngo akaba asigaye ari we wenyine utarishyurwa ndetse ngo ntanahabwe n'amakuru ya dosiye ye kandi ngo yaratanze ibyangombwa byose yasabwaga. Inkuru reka tuyigezweho na Emmanuel Ndahayo. Babone itaka bari gukura muno rizagera na hari aho se yasigaye. Ni umuturage witwa Nezimane Emmanuel utuye mu kagari ka Karangara umurenge wa Rugarama mu karere ka Burira uvuga ko mu mwaka w'2020 aribwo rwafa yaje kubaka icyobo cyo kugabanya umuvuduko rubukana bw'amazi ava mu Birunga ndetse abaturage barabarirwa gusa bahura n'ikibazo cyo kwishyurwa igice gito cy'ubutaka bwe kandi barabutwaye bwose nk'uko abisobanura. Bagitangira kuza gukora bari babaze agace kamwe ku isambu yanje. Rwiyemeza mirimo atangiye gukora akoresha isambu yose. Mbaje ku karere no ku murenge ntese ko bambariye agace kamwe bakaba bakoresha umurima wose bizagenda bite. Akarere karambwira ko bazaza gupima umurima wose bakanyisha umurima wose. Birangira rero banyishuye agace kamwe, dosiye y'umurima wose ndayifite na dosiye y'akarere gace ka kabiri gasigaye nayo narayisinye. Nubwo ntayifite ariko narayisinye. Yagace gasigaye. Uyu muturage akomeza agaragaza ko muri iyi myaka ibiri yose yakomeje kugenda asiragira mu nzego zitandukanye z'ubuyobozi, haba kuva ku murenge wa Rugarama kugera ku ntara y'Amajyaruguru ngo arebe ko yakwishyurwa ingurane z'ubwo butaka, ariko kugeza n'ubu ngo yabuze igisubizo. Imyaka ibiri yose ari ku karere ari ku ntara nta kintu bari bansubiza. Sinamenye ubu dosiye yanjye akarere niba ariko kacyifite cyangwa niba ari muri rwafa. Kugeza ubu ntabwo nzi dosiye yakugace ahiherereye. Iyo mbaje inzego z'ubuyobozi nko kwa kabiri ushize narindi ku ntara
barambwira ngo bagiye guhamagara muri rwafa bandebe niba dosiye yanjye bayifite babaze n'impamvu batari kunyishura amafaranga ariko kugeza ubu ngubu nta gisubizo nabonye. Uko kutishyurwa ingurane z'ubutaka bwe icyarimwe no gusiragira kuri iki kibazo uyu muturage akomeza agaragaza ko byamugizeho ingaruka zitandukanye zirimo inzara n'ubukene ndetse ashingiye kuri ibyo bibazo byose agasaba ko yahabwa ingurane ze bityo nawe akicara atekereza iterambere nk'abandi. Byangizeho ingaruka nyinshi ubwo ibyo nagomba gukora mu byanteza imbere ntago nkibibona wenda nagomba kuguramo n'akandi gasambu. Ubu ngubu kakaba kari kumfasha mu musaruro uvuyemo. Muramutse mumfashije ayo mafaranga akaboneka byamfasha cyane kuko ibisabwa byose ndanarimbyubahirije narabitanze. Ndifuza rero ko nanjye nahabwa ingurane nk'abandi ayo mafaranga akaba yamfasha mu bikorwa by'umuryango. Ubuyobozi bw'Akarere ka Burera buvuga ku kibazo cy'uyu muturage bugaragaza ko hari abaturage bagira uruhare mu gutinza dosiye zishyura ingurane zabo bityo ko Nuinezimana Emmanuel yakwegera ubuyobozi bakareba hari ikibazo muri dosiye ye. Uyu ni umuyobozi w'Akarere ka Burera wa Nyirigira Marie Chantal ku murongo wa telefoni. Hari abantu bagiye bafatwaho ubutaka bwabo bose bahawe ingurane hajya habura abagenda basigara inyuma akenshi banabigezemo n'uruhare kuko hari nk'umuturage mu minsi yashize twabonye wakunda guhamagara cyane agaragaza ko atahonye ingurane ariko tuza gusanga yafashe ifishi yagombaga kwishyurirwaho aragenda yibikiwe mu rugo. Yari akurikirana ati sinishyuye kandi azi neza ko abitse n'ifishi igomba guherwaho yishyurwa. Ubwo rero ntekereza ko uwo nguwo uvuga ko atishyuwe ikiza ni uko yategera ubuyobozi bwo kwakurikiza bakamenya dipansi kugira ngo bumufashe ahubwo bakwishyurira. Uyu muturage agaragaza ko ingurane ingana n'amafaranga y'u Rwanda 926,666 ari yasigaje kwishyurwa mu gihe mu baturage bagera kuri 20 babariye ingurane kuri uyu mushinga wo kubaka iki cyobo cyo gufata amazi ariwe wenyine usigaye atarahabwa ingurane ye ibintu bimutera impungenge ko ashobora kuba yaribagiranye. Emmanuel Ndahayo, TV10 mu Karere ka Burera. Naho abo mu cyiciro cyabo amateka agaragaza ko basigajwe inyuma nayo bo mu kagari ka Cyangugu mu murenge wa Kamembe muri Rusizi barashimira Radio and TV 10 kuba kuvugizi yabakoreye ubwo yasangaga bataka inzara n'ubukene bigatuma ubuyobozi bubasura bukabizeza inkunga bavuga ko izabafasha kwiteza imbere. Iyi nkuru turagezwaho na Jean de Dienda Isaba. Turashimira Cyangugu TN. Ndashimira yesitene mba yesiteme kugira ngo bitugezeho kabiri. Turashimira TV 10. Abana batuye mu mudugudu wa Ngoma uri mu kagari ka Cyangugu bashimira ubuvugizi bakorewe icyarimwe na radio ndetse na TV 10 ubwo yasangaga bataka inzara n'ubukene bukabije. Baravuga ko byatumye ubuyobozi bw'akarere ndetse n'abafatanyabikorwa bako babasura bityo bakabemera inkunga zitandukanye zirimo ingurube 9, umurima wo guhinga ndetse n'imyenda y'ishuri y'abana ndetse magingo ya bose bakaba baramaze kubaka ibiraro byo kororamo izo ngurube. Mu byishimo byinshi bivanze n'akanyamuneza bakibona umunyamakuru wa radio TV 10 uku niko bayishimiye byimazeyo. Turashimira Cyangugu TN. Ndashimira yesitene mba yesiteme kugira ngo bitugezeho kabiri. Tukashimira na padiri wohereje inkunga yacu. Tunashimira DC Pen. Twabanje gushima Bosete TN. Turashimye cyane Imana iguha umugisha. Twishimye cyane ku makuru waje kutubaza turayagusobanurira wadusohoreje ubutumwa. Imana iguha umugisha kandi ikongerera umugisha. Murashimira TV 10. Turashimira PSTN. Turashimira PSTN. Turayishimira rwose. Turashimira TV 10. Yaje hano kudusura. Tuyitura ububabare bwacu twari dufite nayo iratwumvira iduhamagarira abayobozi baraza bareba ukuntu twari tumeze nyine turi mu bwigunge. Bitandukanye n'uburyo bakunze kugawa ko bahabwa inkunga zigamije kubavana mu bukene bakazigurisha kuri iyi nshuro ibabaje niyo batazagurisha izi ngurube cyangwa bazifate nabi bakubwira ko bitazasubira ko ahubwo bazazifata neza bityo zikabagirira akamaro. Tugomba kuzifata neza twitayeho zizadukure mu bwigunge ko izambere bari baduhaye twabaye nk'abakora ikosa. Tugomba kuzifata neza. Ntabwo tuzajya kuzigurisha, tuzazira neza nta kibazo, tuzazahira abana bazakomeza bajye ku ishuri ko babateye inkunga y'imyenda y'ishuri. Izamfasha ikintu kimwe, izamfasha bateye ko kwambara impagatambaro n'udukweto n'imyenda y'abana. Turashimira DC TM. Ntabwo tuzanywa inzoga, tuzajya tuyifata neza nk'uko dushakamo umusaruro wo kugira ngo tubone agatenge, tubone agapira, tubone agatambaro.
tuzazifata neza ntabwo tuzazigurisha noneho twari noneho ubu ngubu ubukene dufite izo nibaziduha rwose tuzazifata neza. Nsabimana Karori uhagarariye komisiyo y'ubutabera n'amahoro muri paruwasi katedrali ya Cyangugu ikaba umwe mu bafatanyabikorwa b'akarere ka Rusizi aravuga muri rusange imiterere y'inkunga yagenewe aba baturage akanabasaba kuzafata neza aya matungo. Kugeza ubu ngubu umurima ubushobozi bwawo bwamaze kuboneka bwo kubakodeshereza umurima nibura mu gihe cy'umwaka umwe bwose tutarawufatisha neza aho twawukodesha ariko ubushobozi bwo kuwukodesha bwo bwamaze kuboneka. Ku bijyanye n'amatungo yo korora nayo kugeza ubu ngubu hamaze kuboneka ubushobozi bw'amatungo arindwi bw'ingurube indwi mbo ariko hagati aho ngaha n'izindi ebyiri zitegerejwe ku buryo zigomba kuba icyenda nk'uko ubuvuzi bwakomeje gukorwa. Na iniforume ku bana b'abanyeshuri nayo twiteguye ko byanze bikunze mu kwezi kwa cyenda bazajya mu ishuri nayo iniforume nazo zikabasha kuboneka. Ukubaho kwabo byari bishingiye ku kujya mu mirima y'abaturage aho basaruye bakagenda batoragura utwagiye dusigara inyuma ndetse no kujya mu ishyamba gucukura ibiribwa bidasanzwe bita ibihama. Impamvu ikaba ko batagiraga imirima yo guhingamo bityo uyu murima bazakodeshereza igihe kingana n'umwaka ndetse n'aya matungo bakaba babyitezeho kuzabahindurira ubuzima. Turashimira TV10 Imana iguhe umugisha kandi ikongere umugisha. Munashimira Fiziteni. Radio TV10 mu karere ka Rusizi ngende Jean de Dieu Ndayisaba. Yakoze cyane Jean de Dieu Ndayisaba. Mu gihe Leta y'u Rwanda ikomeje gushishikariza abaturage kwitabira gahunda z'irangamimerere mu karere ka Nyagatare, hari abaturage bavuga ko hari ubwo badahabwa serivisi zo kwandikisha abana mu gihe batazanye na base, ibintu bavuga ko hari ubwo byabuza abana ayo mahirwe. Emmanuel Nkangura arakomeza. Kwandikisha uwavutse, kwandukuza uwapfuye n'izindi serivisi zitangwa mu irangamimerere kimwe n'andi no mu karere ka Nyagatare ziratangwa bihoreranye n'umunsi mpuzamahanga wahariwe irangamimerere. Aha abatuye bamwe baje kwandikisha abana nubwo bamwe muri bo hari abari barabihakanye. Kutandikisha umwana abari mu Arivera Mukambonera bavuga ko iyo se w'umwana abyikuyeho biba bibaye uburizo mu kwandikisha umwana. Ati hari igihe wageraga ku gihe cyo kujya kwandikisha umwana bakamanza nyine birengagiza, wagera ku murenge nyine umwe bagataha batandikishije. Ni umumama umwe twari duturanye nyine yageze igihe arataha aricara mu rugo nyine, bamuhora ko nta mugabo nyine yari afite ku manda yashaka icyangombwa mu mudugudu akabona ubugaruka nyine akandikisha bamuhaye icyangombwa. Biba bigoranye cyane kugira ngo uheremo umudugudu ku isibo umudugudu ab'umutekano biba bigoye. Wowe nk'umugore ushaka kuba ushaka kwandikisha umwana wawe ako noneho irangamuntu y'umugabo wajya akayikwima kandi ntanase ngo mujyane ngo nyine mukabirekera hagati aho ngaho, ugomba kugenda ukamureba mukayakwandikisha umwana, yakwanga ukabishyira mu mategeko kajya mu nzego. Imibare y'akarere ka Nyagatare igaragaza ko kugeza ubu hamaze kwandikwa abana basaga 12,800, abashyingiranywe n'imiryango 142 yanditswe, hanyuma handukorwa abagera kuri 225 bitabye Imana. Nubwo biruku aba baturage basabwe kurushaho kugana serivisi z'irangamimerere bakandikisha abana, bitwa imvugo ngo umwana amenywa na nyina ikaba yacika. Madame Mireye Batamuriza ni umunyamabanga wa Leta muri Minisiteri y'iterambere ry'umuryango. Ati akenshi mu Kinyarwanda baravuga ngo umugore niwe umenya umwana, wenda niwe umenya se w'umwana, ariko itegeko ryo rinavuga ko umugabo wa nyina w'umwana niwe se w'uwo mwana. Ni ukuvuga ngo umwana wavukiye muri urwo rugo, hari uko amategeko abisobanura, umwana wavukiye muri urwo rugo agomba abari abafite se nk'umugabo muri urwo rugo. Wa wundi rero wamubyaye ku ruhande niyo atazanye na se, mbere byari bigoye ko umudamu yiyandikaho umwana wenyine, ariko uyu munsi itegeko rirabimwemerera yiyandikaho umwana wenyine. Ntabwo ari ngombwa ko umwana avuzwa uburenganzira bwe cyangwa umugore avuzwa uburenganzira bwe bwo kwiyandikishaho umwana kandi amwemera.
ibyo kuzashaka papa we noneho bikazaba ikindi gihe ariko umwana yanditswe mu irangamimerere kwande kwa mu irangamimerere nidishinzwe indangamuntu ivuga ko no mu mpamvu zatumagara abatitabira serivisi z'irangamimerere harimo no kudakoresha ikoranabuhanga gusa ngo birashoboka ko wakwaka serivisi haba mu kwandikwa bavutse kwandokoza bapfuye ndetse no kwemera umwana wabyaye ariko mutarashyingiranywe nida evoga kakarusho kuri serivisi aruko nabibwota amasimbi bazayiganura Jendi Emmanuel Ngangura iyi ni Radio DC mu burasirazuba bw'u Rwanda Mukomeje gukurikira amakuru ya TV10 twerekeze mu ntara y'Iburasirazuba ho bamwe mu bakoresha gare yo ya Kibungo mu karere ka Ngoma baravuga ko iyi gare ibateye ipfunwe kuko ngo mu ntara y'Iburasirazuba yose ariho bafite gare itajyanye n'igihe ndetse ngo mu gihe nk'iki kimpeshyi ivumbi riba ryose ubuyobozi bw'aka karere nabwo bwemera ko iyi gare ikwiye gukorwa ese byaba byaratindijwe n'iki reka tubibaze Emmanuel Ngangura Ko muhanda muremure ugana ku rusumo muri metero nke utaye umuhanda ujya mu mujyi wa Kibungo niho gari ikoreshwa ubu yubatse iri hepfo gato ya mbere bakoreragamo yari yubatse igasenywa hagurwa stade y'akarere ka Ngoma bimurwa aba baturage bavuga ko bari bijijwe ko gare bakoresha izubakwa vuba gusa ngo imyaka irakabaka bitatu nano kanunu koko yubaka yewe ngo ivumbe mu kiyi n'ibyondo mu mvura byose ngo birabagora uburyo kutagira gari isobanutse kuri bari ikibazo bafite bati hano turahakorera ariko aratubangamiye cyane ivumbi n'iryishye nawe urabireba ari aturatuza ukuntu tumeze nkaba ari abantu bacururiza hari ntago bakabaye bahakora bakaba bakorera ahantu hasukuye hubakiye neza nyine n'izindi gari nkari anyakarambi n'imbuhaza imvura yije rero nawe ni nk'uko iri zuba ureba riri kumena umuntu agahanga ubu twashyizemo ingofero kugira ngo tutameneka agahanga nyine iyi gari ko mbibona mbona iyi gari ikwiriye gukorwa ubundi izindi gari zose ziba zikoze neza ivumbi ntaryo ariko urabona iyi gare kenshi mbese urebye ntabwo wamenya ko ari gare ivumbi icyo turarimenyeye ni ukubyihanganira mba numva nyine bayikora ikaba gare nziza nk'izindi zose ukagira naho umuntu aruhukira ariko urabona ko ari ntaho ahangaha waruhukira nuko umuntu umugenzi akajya agubwa neza nk'igihe ategereje imodoka akagira aho yicara akaruhuka urebye wavuga yuko batunguka cyane kuko amazu yari arimo nayo barayasoreshaga ku kwezi ahubwo ukibaza nk'imodoka hano nawe urahabona bazisoreshereza iki n'ubundi ko ari mu bitaka ari mu ivumbi ukibaza imyaka itatu yose ishize banasoresha nta n'akantu na gato barakoramo wenda byibuze ngo baze banamenemo n'amazi urabona nawe uko hameze ni ibishyamba ni ivumbi nta hantu abaturage bagiraho kugama izuba urabona ko ari ikibazo kabi ari abagenzi ari abashoferi n'abandi bakoresha igare bahuriza kuko bibangamiye imikorere yabo bakanavuga ko yewe batananyuzwe n'uburyo bakomeje gusora nk'ayo basoraga mbere bagikorera muri gare yujuje ibisabwa aha hakaba ariho bahera basaba ubuyobozi bw'akarere ka Ngoma kugira icyo bukora kuri iyi ngingo madame Niyonagira Nathalie umuyobozi w'akarere ka Ngoma avuga ko iby'iyi gare biri mu maboko ya kampani ya Jari yubaka za gare akaba anagaruka ku cyo baba baraganiriye ndetse n'ibijyanye no kuba iyi gare yakubakwa ati turacyaganira kuko bwa mbere habayeho imbogamizi za covid 19 bakoma mu nkokora batubwira ko batabonye amafaranga nyuma turabahamagara turicarana bemeza itariki 31 z'ukwa gatandatu ubu harenzeho ukwezi ariko ngo nicyo cyizere dufite ko kubera ko bari baranaduhaye igihe ubu turategereje kugira ngo basubukure imirimo kuko hari ibyari byakozwe byo kwishyura abaturage batwemeraga ko rwose bazaba bakoze na faze ya mbere yo gukoraho parikingi ziri n'inzu z'ubucuruzi ziciriritse ariko bagatangira gukora ku buryo byakwihuta
Niko gihe cy'izuba muri gare ya Kibunga abaturage basaba ko yakorwa. Abamotari bogamye izuba munsi y'igiti cy'inturusu kirimo. Hari abagenzi bahisemo kugicaraho barenze imizigo yabo kuko kubona urya ikinga ari ikibazo nk'uko babivuga. Bagasaba ko yakubakwa bijyanye n'igihe nubwo akarere kagitegereje nk'uko mwabyumvise. Radio TV Teni yagerageje kuvugishaho muri kampani ya Jaringo babe bamara impungenge abaturage ku by'igare n'ibyakunda. Gusa akarere kavuga ko kagiye kurushaho kubibutsa kuko igare ikenewe nk'uko abaturage babivuga. Jende Emmanuel Ngangura, iyi ni Radio DC mu burasirazuba bw'u Rwanda. Bahaye ikaze muri cya gice cyitwa Ikinyarwanda muri bene cyo, tubagezeho mu makuru arambuye buri wa gatatu, aho turebera hamwe ibisobanuro by'amwe mu magambo atandukanye y'Ikinyarwanda. Uyu munsi irakoze Isimbi Diane yaduteguriye ibisobanuro by'amagambo akurikira arimo urujyo, rukacarara ndetse na kamaramasenge. Urujyo nuko nziko ari nk'inkono yo mu ibumba iba yaramenetse igisate bakacyita urujyo. Hanyuma se rucakarara? Rucakarara yo nayo nzi. Rucakarara ntabwo izina nubwo wagerageza? Wapi? Cyo ndumva nakizi pe. Urujyo ni urwa mbere mbyumvishe. Ntabwo wabasha kurisobanura? Rucakarara ni ubugari bw'amasaka. Hanyuma urujyo? Ntabwo nzi. Akamaramasenge ntabwo nzi. Ntabwo wagerageza? Iyi ntabwo nagerageza. Hanyuma se rucakarara ni ubugari bateka mu masaka? Urujyo se urujyo rwo urujyo nzi kuba rubumbiraho. Hanyuma rucakarara? Rucakarara rucakarara ndayizi, ni umutsima w'amasaka. Rero rucakarara y'amasaka, umutsima w'amasaka. Numva ari igitoki ariko sinzi uko kimera. Wambwiye ijambo urujyo? Urujyo ngiye numva ari isuka. Urujyo wumva ari isuka? Urujyo ngiye numva ari isuka. Hanyuma akamaramasenge? Numva ari umuneke. Urujyo yabaga ari inkono yashaje yamenetse, noneho yamara kumeneka nibwo yavagamo urujyo. Rucakarara? Umutsima wa rucakarara uraho utarawurya? Kuko mani ikomeye. Rucakarara uraho utarayirya? Bakunzi b'Ikinyarwanda muri bene cyo, nyuma yo kujya hirya no hino mwumvisha abaturage twagiye tuganira ubusobanuro bw'amagambo amwe n'amwe twari twifashishije kuri uyu munsi baduhaye. Harimo abagerageje, ababitsinze, harimo n'abatabizi, ari byo tubereye aha ngaha kugira ngo dufashanye. Iki ni Ikinyarwanda muri bene cyo. Amagambo twaganiriyeho ni aya ngaya atatu: irya mbere ni urujyo, irya kabiri ni rucakarara, irya gatatu ni akamaramasenge. Reka twifashishe inkoranyamagambo y'Ikinyarwanda kugira ngo tubashe gusobanukirwa neza aya magambo, ubusobanuro bwayo namwe mutayazi muboneraho. Urujyo. Urujyo ni igisate cyangwa igice kiva ku kibindi cyangwa inkono y'ibumba mu gihe byamenetse. Ijambo rya kabiri, rucakarara. Rucakarara ni ubugari bw'amasaka cyangwa se umutsima w'amasaka. Hanyuma ijambo rya gatatu ari naryo rya nyuma, kamaramasenge. Kamaramasenge ni ubwoko bw'insina igira ibitoki bitoya bivamo imineke yo kurya. N'aya magambo twari twabateguriye kuri uyu munsi, reka twizere yuko dufatanyije hamwe kwigana Ikinyarwanda, namwe mutari muyazi mukaba mwasobanukiwe. Njye nari Irakoze Isimbi Diane mbararikira gukomeza gukurikira gahunda zose TV Ten iba yabateguriye no gukomeza kubana natwe mu kiganiro Ikinyarwanda muri bene cyo. Mukomeze mugire ibihe byiza. Mu izina ry'itsinda rigari ry'abanyamakuru ba Radio TV Ten mafashije gutegura no kubagezaho aya makuru anoze, ndabashimiye njyewe Shemsa Uwimana, mbifurije gukomeza kugira ibihe byiza no gukomeza kunogerwa n'izindi gahunda zose TV Ten ikomeje kubagezaho.